kubera ko ni ibintu biri hanze biri mu social media. Yego. Social media y'icyo gihe cy'icyo gihe abana bazabakuze. Ndahamya ntashidikanya ko izaba imeze nk'uko kuri kuzaba ko haragiye hagaragara cyangwa se byarahindutse ibindi. Yego. Aravuga ngo ntibihagije. Yego, birumvikana. Ibyo ntibihagije. Ntibihagije. Nagira ngo nkumenyeshe bwana Kurote. Eh, binyamakuru ni bitatu. Abana banje. Banje. Yego. Nongere mvuga ngo abana banje sinigeze mbihakana, namwe murabizi, nimuza kubikora ubusesenguzi muvuge uko mubizi. Abana banje bukakanya, ibyo nakabahaye. Yego. Ibyo nakabahaye. Yego. Ndimo ndabibateganyiriza kuko ibyo nshaka ni ibyabo hamwe nabandi bana. Ibyo wakabaye urimo urabibateganyiriza. Uyu munsi none akakanya ishuri. Yego. Ishuri. Ngo rifite umuntu uri ha Fredausti niko yavuze. Uriri hase ninde nuwo nyine. Nuwo nyine. Ariko ntazongera. Ntazongera. Eh. Ntazongera kuririha. Amafaranga y'ishuri niyo twemeranyijweho. Yego. N'amafaranga yo kubavuza. Yego. Yewe. Bitavuze ngo sinabona n'ibihumbi ijana ngo no kutayaba abana banye ngo bajye aho bifuza mbatembereze barye icyo bashaka. Yego. Ibyo byose ni ibintu biri mu mutima wanjye. Yego. Nyuma y'ibyo rero hari amafaranga. Yego. Abana banye ndabateganyiriza. Yego. Hari ejo heza. Yego. Abana banye ndabateganyiriza. Yego. Nzi neza ko igihe ibyo abantu bibaza bazajya kubyibaza abana bafite aho bajya kuko ntabwo ntereye agati mu ryinyo. Yego. Ariko sinfite amafaranga yo kutunga ingo ebyiri. Urugo rurimo umugabo. Ariko biravuga ko ari ukumufuhira. Biravuga yuko ari ukumufuhira. Yego. None se nafuha nte ndahira nkagarama. Yego. Nkavuga nti Imana yo mu ijuru nkavuga ngo mbure abana banjye. Yego. Umutima wanjye ntabwo ushobora kwifuza Fredausti. Ntabwo ushobora kwifuza Fredausti. Umunyamakuru urugero, umunyamakuru urugero TV ngo arikashaka kukubaza. Aho ngeze ahana nu. Yego. Yes, reka mbasuze nonyine mbere kaza mbifurize amahoro y'Imana muherereye hose ku isi n'imwe mbifurize nkwifurize igitondo kiza n'imwe nimugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza. Njewe ndi hori nk'ibisanzwe, iyi ngiyi ni Zamuka TV. Urugendo TV, Kiranuka TV ndetse ni Kaze TV Rwanda. Uyu munsi tugira umushaho kubana na Pastor Claude. Imana ifite PS. Muraho neza Pastor. Muraho neza uramahoro y'Imana hori. Abantu bihangane twageze bwije. Ntakundi ntakundi ariko buriya niko ya update niko zigenda. Tuvuye Kigali ibintu ari parapara. Tuza tunyaruka. Bimeze bite? Ubusizi bibaye ni saa 12 n'iminota two tugeze aha saa 12 na 40. Urabona ubu turi muri saa moya n'iminota. Ndashaka kuva nka saa 2 n'igice byibura. Nimushaka twanabasasira mu karara nta kibazo. Urugero rwo ni urugendwa. Pasta gahunda rero ukuntu imeze. Ubuge kwa musenye cyo kiganiro kuko abantu tugiye kuvugaho barabahanuriye barababeshya. Nge niko mbifata. Aho nitubaye kugisengera twinjire kuri iyi nkuru y'uyu mwana uvugwa ko ngo buhaza atari wabara mubyaye ahubwo bire dushobora kwaramukuye ku ruhande. Ariko ngo witwa Ezekeri wa Kiranuka nawe ngaranugwanugwa neza ko kwa Birize ngo ntago bamwe baravugana. Karahamagara bagakupa. Reka tuze dusenge ubundi ninjiriraho. Reka rombaze nkubwire. Pasta na gusenga. Pasta utanga gusenga nk'ubushize. Banza wumve. Ugafate. Bibiliya Yesu ari uko yavuze. Ikiganiro n'ikibwirizwa ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko umuntu yasengera ikiganiro. Icya mbere iyo umbwira ngo senge mbere y'uko umbwira ikigendiriwe. Rero tujya mu kiganiro. Tujya mu kiganiro. Kandi nkubwire igihe kimwe ntimugafata ibiganiro nivuga butumwe ngo mubivange. Biratandukanye. Biratandukanye.
Abantu bajya basenga mbere yuko bakora ikiganiro. Ntabwo wagira mu bajya bibeshya. Nuvuga ngo mu nama njyanama y'abaturage. Mu nama njyanama y'abaturage ha umwuka umugabo. Mu nama njyanama y'abaturage. Abaturage bahuye. Ari nko ku muganda. Cyangwa se ari kuwa kabiri bari mu gukemura ibibazo by'abaturage. Ntabwo babwira umuntu bati kana bati dufashe gukemura ikibazo. Ngo reka mbanza senge. Oya. Bakubwiye gukemura ibibazo by'abaturage bagusabye gusenga. Noneho rero sasa mu gihe bakubwira bati dufite ikibazo kijyanye n'imyemerere mu iyobokamana pastor dusengere hanyuma unadufashe gukemura iki kibazo ariko urumva ibintu byo kwa Boazi na Belize bizamo Brazil bikazamo abaki bikazamo Ezekiel bikazamo Karosi bikazamo nange ibintu nk'ibyo wahageze Belize akambwira nabi ntabwo ari byo soko yakubwiye nabi pastor mbo wejya mu kiganiro mbaza icyo ushaka kumbaza twagiye twanzike amakuru mfite nuko avuga ko uyu munsi ushobora kuba byukiye Kigali muruturuturu amakuru nayahawe n'inshuti yanjye yakubonye ahantu wari uparitse imodoka kuko waba wageze ahantu uyu muhungu ari dore ko yiyambuye inshingano z'umugabo ubu turi kumwita umuhungu uyu muhungu Boazi wageze ahantu ari bo murakoze nibyo koko kuri uyu wa kuri uyu wa mbere twageze mu mujyi wa Kigali ahazwi nk'Inyamirambo ku rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge aho twari tugiye mu zindi gahunda zitandukanye nibwo twaje kurabukwa imodoka ya RIB igejeje Boazi ku rukiko kuri parike ya Nyamirambo yego ubwo hari ukizamuka mu muhanda wa gutya wowe umva jyewe nari ngiye ku rukiko urabona ruriya rukiko ni urukiko hari urukiko rw'ibanze hakaba n'urukiko rukuru rwisumbuye oya rwisumbuye ruri ruguru ruriya ni urukiko rukuru urumva akaba n'urwibanze akaba n'urwibanze ugira gutyo unyuza amaso umuntu uza muri parabrise oya nararanganyije amaso mpita mbona Boazi imodoka yari bimuhamugirije nyuma yaho nanamubona amanuka avamo nyuma yaho nanamubona yinjiye aho abafungwa bategerereza kugira ngo babonane n'umushinjacyaha cyangwa se guhura n'umushinjacyaha kuko urumva agenda abaza umwe baba ari benshi ariko bagenda bahamagara batandukanye so Boazi rero namubonye uyu munsi nyuma yo kuwa kane ko arengukijwe imbere y'ubushinjacyaha yambaye imyenda isanzwe yambaye imyenda isanzwe n'uyu munsi kuri uyu wa mbere yongeye kurengutswa imbere y'umushinjacyaha kubazwa urumva yongeye kubazwa uyu munsi wa none Boazi yongeye gusubira imbere ya parike yego kubazwa kugira ibindi bintu yabazwa so twibutse abantu imbere ya parike imbere y'umushinjacyaha ushobora kuhatahira cyangwa se dosiye bakayiregera urukiko bashobora kuregera dosiye urukiko uri hanze bashobora kuregera dosiye urukiko ufunze ni ibintu bibiri bishoboka aha turibaza rero abantu bamwe baribaza nanjye ndimo ese Boazi aratahira parike cyangwa Boazi dosiye iraregerwa urukiko azarekurwe n'umucamanza biragenda bite mu bunararibonye ufite no mu bunararibonye byibuza muko warageze ahantu hari icuro nyinshi yego nuza gufata ibintu uyu mugabo bisa nkaho biri kuvuga karegwa tutarahagarara ijana ku ijana yego tugitohoza amakuru yego ku bwawe uyu mugabo aragaruka bo ntabwo mbizi sindumuraguza mutwe nta nubwo mbihanuye kubera yuko ariko se ntazongera gukora kuba nahagarara ku rukiko ngo ndabona ngo Imana irambwiye ngo amaze oya ibintu by'amarangamutima tugomba kubikurayo tukavugisha ukuri urumva ntabwo ruzongera kunyereza oya hari ikosa ntakongera kugwamo icyo navuga rero nanabisaba iyi si yose imbabazi ndabizi Rwanda muri rusange genda umuntu utihagararaho ikosa ryitwa ikosa ibyiza ni ibyiza ukuri ni ukuri rero Boazi dushingiye ku mvugo z'umudamu we aho yavuze ko bapfuye ko umwana ko Boazi avuga ko umwana atari uwiwe dushingiye ku mvugo z'umudamu we
ahavuga yuko uwitwa Ange yaramaze gutegura mesa nyuma noneho ngo Boazi na Belize babisikana mu cyumba ngo Boazi ateru isorori y'ibiryo ngo bakomanye Belize na Boazi bakomanye batambuka gutya ngo isorori rameneka eske twakibaza ngo ibiryo byari gutwika Boazi mu maso cyangwa byari gutwika Boazi ku birenge kano reba ni ndeshyo byose bijyanire hamwe oya Boazi ni mugufi shakwa wenda Belize kwa kari muremure ibyo rafite gutya hejuru byagera gutya yakoma bikamumeneka ho wenda pasa nabyo birashoboka ntabwo bishoboka Boazi isorori barakomanye irameneka beneka hasi yikubita hasi imaze kwikubita hasi ibiryo byari birimo byaramenetse swati sombi swati ibiryo bishyushye urumva ni ntuze ni ni ibintu by'amazi urumva aha twakibaza ngo ibi byo kurya byari kumeneka kuri Boazi mu maso cyangwa byagomba kumeneka ku birenge ndetse na Belize ubwe yagombaga gushya nawe bose bagombaga gushya ku birenge aha rero tukareba tugasanga wema wavuga yuko ishobora kuba ari pranka yateguwe na Boazi na Belize bishiduka ibyo bakinishaga bihindutse ikibazo munyarwanda cyo umugari ngibisatsa abana byiriza abagabo kuzuba ariko se rwemaza amaho ngaho kubisobanura gute pastor banza wumve ikintu cyari pranka yewe cyari kwa pranka avuga kanaka kumwana soka mu nzu n'umugore urwange ruhande ntabwo mbona ko abantu bakinisha gutwika bose bari muri iyo nzu simbona ko Boazi na Belize bakinisha pranka yo gutwika inzu bayirimo urumva ni nko gutema igiti wicayeho cyangwa byarangiza kikakugwa hejuru cyangwa kikaguhitana rero icyo navuga abantu baratwemeza bose ko Boazi yatwitswe n'ibi biryo byamenetse hasi cyangwa baratwemeza ko Belize yaba yarafite isorori akabimena kuri Boazi Boazi nawe yarakara gatwika inzu ariko pastor wende ugiye urye biryo ni ingero dutanga reka dukora ubusesenguzi bwuzuye ibiryo bivuye mu isafuriya bikajya mu gisuperi kwanza ubundi se kuvuga igisuperi ni igisorori reka hari tutari buvuga ibisuperi igisorori reka tudupropose ko wenda ibyo biryo byari isosi isosi iri gutwika kuri iyi yego pasta isosi inyamushyushye kuri iyi gutwika kuri ibaho genekereza nawe wenda uri umuntu Boazi ndi mu bantu bagiriwe amahirwe bongeye kugirirwa n'amahirwe Boazi ndamwibonera kuri uyu wa mbere si kwa mbere uyu munsi tariki zingahe 27 niboneye Boazi inyamirambo imodoka ari bimuzana twabyiboneye wabyumvise neza kwizera twari kumwe yamubonye ntabwo ari wowe uvuga ngo ntiwari uhari twarajyanye ejo bundi nyamira pamuswa we hanyuma rero sasa icyo twenda kuvuga ni igiki icyo twenda kuvuga isaha birorohera Boazi na Belize na mama we na Land Rover nyirinzu yatwitswe kuwa gatanu w'iki cyumweru gishize bari bari kuri Libi Nyamirambo aho Boazi acumbikiwe na Parike kuko Parike buriya niyifite Boazi mu nshingano uyu munsi ntabwo ari Libi imufite nduvuga ngo Parike niyi imufite imucumbikisha muri station muri kasho ya police ubu niko byitwa wabyumvise yego wabyumvise ndakumva noneho raha tukibaza tuti Belize yakoze statement inzigishya wabyumvise kandi sishidikanya ko ibyo yabwiye BTN atari byo yabwiye ubugenza cyaha ahantu twagenda hari ahantu hahita tubuza kumvikanaho uretse gatoye nyine we banze ureke inzigishya abaturage bose bahari dufite siroga ivuga ngo buri muntu wese abe ijisho rya mugenzi we ijisho ry'umuturage ariko amagara yageze umuntu agira banza bumve se iyo bavuga ngo icyo bita gukumira icyaha kitaraba polisi yarahageze ayo makuru yataye mu matwi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari yarahari wakatabaro abaturage daso zari zihari bumvise ibyahavugiwe babyumvise mu kugenza ibyaha rero cyangwa kugenza icyaha
aya magambo yavuzwe n'abaturage uwo munsi inzigishya bibu yafashe bamwe mu baturage irababaza batanga ubuhamya wabyumvise ko umugabo atwitse inzu bitewe n'uko umwana wavutse ataruwe ko harunde ndetse ko hari umusore uvugana uri mu rukundo na Belise bikaba bivugwa ko Bowazi atabyaye uwo mwana ahubwo yamubyariwe n'undi muntu ayo ni amagambo yavugiwe aho ngaho kuri uwo munsi inzu ikimara gushya abaturage bazimya umwe muri bo mu witwa Kimasa ahavuga ko ariwe wakuye Belise mu nzu amucishije mu idirishya anavuga kuri cyane ukatiye ngo yari yambaye ubusa yari yambaye ubusa akongera agasubiramo ko Belise yavuze ngo umwana wanjye Kimasa arongera asubiramo asubirayo mu nzu aciye mu idirishya azana umwana ubwo bavuga ko umwana ari wabanje gusohoka barabeshya anavuga yuko ari nawe wafashe Bowazi ngo agiye gutoroka agiye kwirukanka aha twibaze Bowazi na Belise ko Bowazi ariwe wahiye Bowazi ari gutoroka ajya hehe Bowazi ari kubaciye hehe ikindi Bowazi utwika inzu n'abayirimo akabanza agakinga iyo Bowazi ashaka gutwika iyo nzu ese yarayitwitse ngo yiyahurane n'umugore yiyakubuzima abwa ku mugore abwa ke n'umwana aha niho hantu tugomba kwibaza aho ni inkwibo yarakasa mutwe urabyumva neza nta nubwo banagaragaje ko hari buje bari bacanye nta nubwo banagaragaje ko hari itadoba bari bacanye kabiri ko umuriro wari wabuze bacana buje cyangwa sitara ribasha gufata amarido kabiri kwa Bowazi ntibacanira mu nzu buriya nagiyeyo bafite igikoni inyuma yego nkibaza ngo ese yaraje ko wowe wenda wageze kuri tere hari igikoni bari bafite mu nzu bo ntabwo ugiye nagiye mu nzu ariko urumva wowe wageze kuri tere imbere ukikorana na Vitali w'Impembro TV mwagezeyo urabizi ko hari igikoni bafite igikoni kiri inyuma y'inzu kiri inyuma mu gikari niba inzu niba gaze ita badatekera muri iriya nzu babamo aha ndaza gukenera uwitwe Zakiyeri nk'inshuti y'umuryango ntabwo ari inshuti y'umuryango yagiye kungwa Karosi na Bowazi naza wumvise ntabwo ari inshuti y'umuryango kuko ejo mundi kuwa gatanu mu byatubiza utabona Bowazi Ezekiel arimo okay reka twigendere turaza kuhagera nawe icyo kintu cyumvise neza rero icyo twibaza Belise nabonye cyakora giyewe niboneye kuwa gatanu atarukanye na Belise abantu babona muri social media ko nabonye ba Belise nta nubwo ari nababiri kwanza nabonye Belise umwe nabonye ku Rugendo TV ikiganiro ze cyari yagiye kubasaba imbabazi Belise aravuga ngo sinshaka ari kumva ibyo Zakiyeri avuga nari indiyo ahaguruka mu kiganiro buriya yasuzuguye umugabo wabwita ariko sheri reka twumve icyo abagabo bavuga ntabwo twakibana ngo bishoboke ntabwo turi kamara twenyine tuzakenera abantu Ezekiel umenye ko twasengeye mu cyumba cye Ezekiel yari mu batumye tumenyanage nawe reka twubahe niba aje gusaba imbabazi z'ibyo yatangaje yavuze reka tumwubahe hariya Bowazi yagombaga kubaha Ezekiel akubaha Samu Gakire akubaha Kamana w'Urugendo TV akubaha Vitali namwe akabubaha nk'abakameramani akavuga ati reka numve ntega amatwi ariko aravuga ngo Zakiyeri ngo nibwe Zakiyeri atangiye kuvuga ngo nanahagurutse bivuze iki hari icyo bisobanuye urakiza ariko bisobanuye ko ari ntakoreka ntadashidikanya ko atamenye ibiryo Bowazi akaba yarafashwe n'umujinya akaba yatwikana w'amarido reka nemere ko ibyo yabikoze kubera yuko iyabiriya sorori yaramenywe na Bowazi ari ibiryo Bowazi yamenye ntabwo Bowazi yari gushya mu maso Bowazi ahubwo yari gushya ku birenge ndetse na Belise agashya ku birenge kukavuga yuko ngo babisikanye mu muryango ngo isorori y'ibiryo ishyushye irameneka none se kumeneka Bowazi umutwe uba hasi ibirenge bikajya hejuru ikindi cya kabiri abantu bibazaho ni ikibazo bavuga ko Belise ngo yahise yinjira mu cyumba agiye konsa umwana utari wakamara n'ukwezi umugore aba akiri ku kiriri yego uwo mugore bwo yari ashoboye guteka ngo ajye gutekera ahantu batekeraga
abantu bose tuzi n'uwitwa ze kiyerazi ahana inyuma y'inzu nyagaruke mu nzabo n'imbaraga zimutereza zirasikari anza wumve iyo wumvise amagambo aturuka mu kanwa ka Belize ukumva ibinyoma bituruka mu kanwa ka Belize pasta abantu ntago nubuze kubyumva kimwe Belize wabeshye se na nyina kuri zaburi nshya akavuga ngo baravuze ngo ntabwo twashingira umukobwa wacu ngo uriya musore mugufunga na kuriya none uyu munsi wa none nyirabukwa Bowazi aragira ati n'umukwe wanjye ni papa w'umwuzukuru wacu izi mbabazi ese ndangije Belize avuga ngo ni iki kimodoka ngo nakime ngo niwe njya kugaruka n'iki kimodoka nzakimena wabyumvise icyo gihe yavugaga imodoka yanyu hari igihe bishoboka ko umuntu akavuma hafi hari n'igihe bishoboka ko umuntu akavuma kure twikomereza ikiganiro iyo umuntu avomye hafi rero iyo umuntu avomye hafi aho ni havuga atari ko mvomye hafi kandi mvomye hafi mvomye ibirohwa mumbabarire ku bw'amazi mvomye atari meza sinzongera mumbabarire ari kuwitwa Belize nta icyitwa imbabazi muri we nikijya kibamo Belize icyitwa guca bugufi ntabwo bimubaho yego ahubwo muri we habamo intambara gusa urabyumva neza yego muri Belize habamo ibitutsi muri Belize habamo intambara muri Belize habamo gusuzugura muri Belize ntihabamo kubaha ntazi umukuru ntazi n'umutoye ntazi igipfa n'igikira muri make kandi narabyiboneye urumva ibyo byose rero ndimba tarampamagaye tufatirijwe kiza wamwihorera okay cyakambwira kuri mu kiganiro turaza kumuvugisha yes ndimba halo uraho neza ndimba uraho nari ndi mu kiganiro nari nifuje kugira ngo ngire ibyo nakubaza ku bintu maze mbona Frida wose atangaza nawe ukaba ubivugaho havuga ko udatanga indezo nundi ko haza kuza okay ntacyo ngo turaza ko reka tuzavuga n'ijo ndi mu kiganiro undi mu kiganiro reka mbe avuga sawa sawa kikomereza inama amagarijwe turarishyiramo si inkuruza mbo ni inkuru nibyo hanyuma rero sasa icyo navuga ni iki Fridausi na sorry Belize ntabwo ari shasha kuri Bowazi umugabo we yego nabyumvise neza yego Belize utarubashyize kera ngamutingire ko yamumenyesheje Imana basenganye mu cyumba cy'amasengesho muri iki cyumba cyari kiyobowe na Zekeri Rukundo ari naho Belize yaboneye Bowazi nk'umukobwa wari ukeneye umugabo icyo kimwe cyumvise neza ariko ngo saha intambara ya Zekeri na Belize yaturutse mwihangane twitabe ndimba ati yego yego ndimba izakizwa ni iki n'Imana kuko aragira ati ndimba ati nje twakoranye mu kanya twari tuvuganye ndamubaza nti wafungishe ndimba ati sijya wamufunye niba atari wowe se ninde wamufungishe ngo yafungishijwe n'ibyaha yakoze ndamubaza nti ari kuko biri kose yafungishijwe n'izina ryawe icyaha nakoze ni ikihe avuga yuko ngo wamusambanyije wamufashe ku ngufu akiri umwana mutari mineri hanyuma se ufashe umwana ku ngufu yego usambanyije twamubaje tutuneri twamubaje ngo umuneri ntabwo abumweri nyine ndakuba nyine kugeza ubu namwe mukwirerega erega ibintu bikwere no kuva mu rujijo turimo kandi twabitangiye ubu ngubu twatumaze iminsi duhugiye mu bindi by'abantu bo ku mihanda abandi bambe ngo banwe ya maraso basi usambanyije umwana akamufata ku ngufu yego ntacyo amategeko amuteganyiriza harahanwa hanyuma se ndimbati nibyo Frida usavuga yego mwamwumva bihuriye bo icyambere twumva avuga yuko utishyura abana amashuri tukavuga tuti ndimbati twabonye nanamubaje nti ko twabonye utemberana ndimbati nyuma yuko afunguwe wari waramufungishije nyuma tukabona mutemberana n'abana muri kumwe yasohokanye abana ni gute ushobora kubwira isi ngo ndimbati ntafashe abana ati biriya kari agatwiko kuri we
ntabwo nshyura abana amashuri ati ashaka ko turyamana ngo nitutaryamana ntacyo azamarira abana ndimba byaba ukuri cyangwa se none se pastor karame ko twagiye dukora ibiganiro byinshi yego nyuma yuko mfunguwe abantu benshi bakabimbazaho yego njyewe nigeze nongera kugira irari rya Fridausi icyo ni ikibazo waba ukize Fridausi wagufungishije akubeshyera agushakiye ibyaha bigapfa yego ubutabera bw'u Rwanda bukabirisuzuma bugasanga ntabwo ari byo hanyuma uwo muntu ukongera ukamwikururira Fridausi wagiye uvuga igihe kirekire ko ntacyo mufasha yego nkazana historique nkeka ko wayibonye yego iriho 640,000,000 na miliyoni esheshatu miliyoni esheshatu n'ibihumbi 400 na mu myaka ibiri itatu ituzuye kuko nafunzwe itatu itaruzura yego ni izihe ngo zirya miliyoni esheshatu ko historika ya MTN ihari ni Fridausi nakongera gukenera kuryamana nawe koko ndimbati nkaba ndi umuntu utagira ubwenge ushobora kongera gutekereza Fridausi wicara agahimba akavuga ngo ntacyo nigeze mumarira yego naramukodeshereje inzu kuva yava iwabo kuva yavuga ko atwite abana yarabazanye iwanjye akabashyira iwanjye yego akahabavana akora ikiganiro ari nacyo cyamfungishije mu munsi umwe gusa akazana franka yo kuzana umwana ngo usa nanjye amagambo yavuze ko mwayabonye ahubwo avuga yuko ngo wowe na Sandrine wa Gasaro TV ari mwe mwamuzanye oya mujye mukurikirana ariko se mwebwe mukirana niba mukurikirana rero mujye musesengura yego munarebe nanjye uranzi n'abandi baranzi yego nabwiye abantu ko nta mwanya mfite wo kuba najya kuzana puranka y'umwana ntacyo nkeneye kugira ngo sinkeneye kumenyekana kuko ndazwe uyu urazwe imyaka ni myinshi muri ntacyo nta ndirimbo nkenera gusohora cyangwa ikindi nkenera kugira ngo nkunde menyekane yego ikintu nabanzana umwana agendera ku kintu ngo nakoze puranka y'umwana kuyikora ngo bantereye umwana nubwenge umuntu agira atya kiga yego cyane ko ari we wavugaga kwa abana ntacyo mbamariye yego iyo abimenya niwe nabwiraga uburyo yaje akabata kongera akabajyana yego ariko icyo ntiyakimenya ahubwo nicyo yuriraho twe rero dukora iyo icyo niba naranagikoze bwari uburyo bwo kwibutsa abantu ukuntu umuntu afata abana akabashyira se nyuma akaba havana agakora ikiganiro avuga ko se ntacyo yamumariye yego ku munsi umwe gusa umunsi umwe arabajyanye yego undi umunsi ukeye akoze ikiganiro yego njye nagira ngo nereke abantu ko hari ibintu bipangwa n'abantu ariko abantu ntibabiha agaciro yego ako ni akahise yego hanyuma nyuma abonye bidahagije baragenda n'abandi bose uko mwabonye uriya mwana ngo dusa uriya mukuru umwana ngo turafa nawe arabyemeza ati turafa ati mama yabimbwiye urebe n'ukuntu abantu bapfa yabimbwiye mfite imyaka itandatu ambwira ko papa ari ndimbati yego none bafite 18 kandi mu myaka itandatu nayo ntaraba ndimbati mora mbivuga wari utaritwa ndimbati ni irisirino nyuma yaho yego baza kunaniranwa kuko aho yamuvanye bahuriye muri gare barabipanga byose amuvana aho ari ajya kumucumbiza ibikishiriza ku muntu w'inshuti ye muzi bakunda kubana babana umunsi ku munsi na inshuti ya Fridausi n'ubu niho ari ibyo bumvikanye byo kwikomeza kumpara bikabita bidakunze bivugwa yuko uriya mukobwa ngo ashobora kuba ba mu Kiyovu cya Kagugu niko byaba bimeze niko kuri ntago aho aba mpazi nta nubwo turahura n'umunsi n'umwe yego ntago muzi imbere y'Imana ishobora byose simuzi sindahura nawe yego yego bivuga ngo rero
abantu bakwiriye kuri isi yego ibyabaye mwarabibonye hari uwavuze ko yanyweye amaraso arafunze arafunze yego mu by'ukuri kunywa amaraso y'umuntu ntabwo umuntu wanywa amaraso ngo uzubyigambe ntabwo ari nta naho byanabaye hubwo nta naho byanabaye n'abazimu batera cyangwa za baramufashe ibintu ibintu rero bikwiriye guhinduka niba ba ariko nkeka ko inzego zirimo zibabikurikirana ribirabikurikirana ibyawe na ibintu bikwiriye gucika ibyawe na Fridawusi oya si ibyanjye gusa yego n'ibyabandi nye niba umuntu aza kuri channel akavuga ati burya pasteur Théogène nitwe twamutwaye wowe utwara umuntu hehe ufite ububasha bwo kujyana umuntu hehe ushoboye kujyana umuntu hehe ntabwo Fridawusi akazana umwana bakapanga n'abandi aho byahereye ko mwabonye bati n'umwana afana ndimba tureka tubishyire ku mihanda ubundi abantu babirebe yego ibyo ni ibintu abantu bose bakwiriye kureba ntabwo abanyarwanda bakwiriye gukomeza kubeshywa yego Fridawusi avuga yuko ngo umushinja ko ngo afite umugabo ngo umukameramani we ngo ni nawe mugabo we kandi mu by'ukuri akavuga ati niyo yaba ari umugabo wanjye tusibye ko nanamugira umugabo ati ndimba ati ntabwo bimureba ntabwo byamukura inshingano zo gufasha abana yabyaye bwana ntabwo nemeye mu rukiko gusa yego kuko abana nabandikisha bakiri impinja unavuze ko wishyura na miliyoni zigera muri 3,400 na ayo nayo yanyuze kuri telefoni yego yanjye nawe amafaranga yo mu ntoki kwa kundura n'umuntu ukamuha ayo nta proof kuko uhakana ibindi ntiyabura kubihakana amafaranga nishyuye amata yego abana banywaga ngira ngo mwabonye ibiganiro hari abagiye kwishakiraho nishyuraga amata yego ibyo byose ntago nabishyize ahagaragara yego abantu kuva imyaka itatu yabaga mu nzu yishyurwa nanjye yego ibyo ntabwo byemera ahora arira abesha abanyarwanda abesha abantu ahimba yego sibyo ndakumva cyane kugeza ubwo nge nari naracecetse nari naracecetse rwose yego vuga ni nta mpamvu yo guterana amagambo n'umuntu twabyaranye yego birono nanabimubajije mubaza ni bari abana igihe bazaba bakuze none se niba umuntu avuga ngo nihakanye abana yego icyo kintu mu kirebe wasubira inyuma ugasanga abana narabandikishije ari impinja yego ahubwo abantu bajya muri komanteri bakatukana umuntu iyo agiye kwandikisha umwana ari uruhinja ntabwo aba yamwemeye akamushyira mu irangamimerere ye ijana ku ijana nimwe ni umwana wa Wihore Jean Bosco ni umwana wa Fridawusi tujya mu rukiko ubwo naburanaga hari ubwo bigeze bavuga bati uyu muntu yanze abana nacyo yego ibyo twari duhari twarabirebaga harubwo urukiko bigeze bavuga ko nihakanye abana oya ntabwo wabihakanye hanyuma se uyu muntu agiyeho akavuga ngo yihakanye abana bwana Ndimbati uyu mugore Fridawusi aravuga ngo hari icyatumye mutaryamana ngo nawe urakizi ngo singombwa ko yirirwa ngo agisobanura iki kintu gituma mutaryamana ni igiki yakivuze icyatuma tutaryamana ngerekanye bo yego nuko ubwanjye nasabye umugore wanjye imbabazi aho mfungurira yego mbasaba imbabazi ku mugaragaro abantu bose babireba mbwira abanyarwanda mbwira n'abakunzi banjye ndabivuga kuri social media ngira ngo barabyumvise yego icyo kintu nicyo kintu kidashobora gutuma nongera kuryamana na Fridawusi kuko nakoze icyaha mbabaza umugore wanjye mbabaza umuryango wanjye yego nyuma yaho rero ntago nshobora icya kabiri yego ntabwo waba ukize Fridawusi umeze nka Fridawusi uriho n'aka kanya yego uri umugabo ngo wongere gutekereza kuryamana na Fridawusi yego uramutse ubitekereje
wabutagira ubwenge wabutagira ubwenge ndibati umurashaka kwibaza ati aba bana mwabyaranye na Frida Wusi bazakurana abakobwa nibasabwa bavuye mu mashuri abasore bazabarambagiza bazavuga bati dore wa mukobwa atese bamwe bazavuga bati wa mukobwa ndibati n'umugore Frida Wusi babyaranye ati ntabwo muza ati sha sena nyina bateranya amagambo urabona uzashaka umukobwa ndimbati na Frida Wusi urabona zakubera umugore aho nago byaza bicasha ibi biganiro mukora we na Frida Wusi kubana icyaha icyasha cyangwa se icyasha yego abana iterambere riri imbere ntago turireba twenda izaba ryarahindutse iterambere riri imbere nkeka ko ntawe uzaba ziza kubera ko ni ibintu biri hanze biri mu ma social media yego social media y'icyo gihe cy'icyo gihe abana bazabakuze ndahamya ntashidikanya ko izaba imeze nk'uko kuri kuzaba kwaragiye ahagaragara cyangwa se byarahindutse ibindi yego aravuga ngo ntibihagije yego birumvikana ibyo ntibihagije ntibihagije nagira ngo nkumenyeshe bwana Kurote ibinyamakuru nibitatu abana banje banje yego nongere mvuga ngo abana banje sinigeze mbihakana namwe murabizi nimuza kubikora ubusesenguzi mubivuge uko mubizi abana banje ubukakanya ibyo nakabahaye yego ibyo nakabahaye yego ndimo ndabibateganyiriza kuko ibyo nshaka ni ibyabo hamwe n'abandi bana ibyo wakabahaye urimo urabibateganyiriza uyu munsi wa none oya akakanya ishuri yego ishuri ngo rifite umuntu uriri ha Frida Wusi niko yavuze Oriri hase ninde nuwo nyine nuwo nyine ariko ntazongera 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 kuririha amafaranga y'ishuri niyo twemeranyijweho yego n'amafaranga yo kubavuza yego yewe bitavuze ngo sinabona n'ibihumbi ijana ngo no kutayaba abana banye ngo bajye aho bifuza mbatembereze barye icyo bashaka yego ibyo byose ni ibintu biri mu mutima wanjye yego nyuma y'ibyo rero hari amafaranse yego abana banye ndabateganyiriza yego hari ejo heza yego abana banye ndabateganyiriza yego nzi neza ku gihe ibyo abantu bibaza bazajya kubyibaza abana bafite aho bajya kuko ntabwo ntereye hagati mu ryinyo yego ariko si mfite amafaranga yo kutunga ingwe ebyiri urugo rurimo umugabo ariko biravuga ko ari ukumufuhira biravuga yuko ari ukumufuhira yego none se nafuha nte ngahira nkagarama yego nkavuga nti imana yo mu ijuru nkavuga ngo mbure abana banjye yego umutima wanjye ntabwo ushobora kwifuza Frida Wusi ntabwo ushobora kwifuza Frida Wusi umunyamakuru urugero umunyamakuru urugero TV ngo arike ashaka kukubaza aho ngeze ahana n'ubu yego yego nkarahirira abanyarwanda yego ntabwo umutima wanjye wumva ko ushobora kongera kwegera Frida Wusi mu buryo bwo kuryamana twakegerana tuvuga iby'abana bacu yego tuvuga iby'iterambere ryabo ariko kuvuga ngo kuryamana yego byasa no gusubira ku ibere ry'umubyeyi wakonyeje ubaye nk'umuntu umuntu yaravuze ati iyo umuntu abaye umurokore agakizwa akava mu byaha akava mu byakoraga iyo abisubiyeho biba bimeze nk'ingurube isubiye ku birutsi wowe uvuze gusubira ku ibere ryakonkeje n'abantu banabyumve aragira ati ndimbati aramfuhira kubera ko namwimye igitsina cyanjye niko bivugwa yego ngize amahirwe yego nkagira amahirwe yego nabona umuntu urongora Frida Wusi akamwicaza gatuza yego akamugira umugore mu rugo yego akagira inshingano z'ababyeyi nk'abandi yego hanyuma umuntu kandi ibyo byose ibi byose tuvuga ntabwo yarongora Frida Wusi atamuzi n'umunyamahanga abizi akaba azi ko dufitanye abana yego byaba ngombwa akavuga ati aba bana ntacyo bantwaye yego ndaba ndi kumwe nabo ndabarera ariko umenye ko
ndabizi ko ari abawe yego cyangwa se akavuga ati rero urugo rwanje rukeneye kubyara abana barwo yego bakabarera abana nibasubire kwa se yego uwo muntu ngize amahirwe akaboneka akaza atemeze nk'ushaka indonyo yego naba nshubije ikibazo mfite Bwana Ndimbati tugushimire dusezera Fridaus waba wemeza ko afite umugabo cyangwa nawe afite kuko bivugwa yuko ngumufuhira ngo ko afite umugabo kandi nawe agira w'umukameraman ubu ngubu rero yego ubundi nawe navuze ko ntazongera ariko nkeka ko ntanamuvuze nabi yego ntabwo nzongera kumuvuga nabi ntabwo uzongera yewe ibyo nongeye nabyihane wabyihane ibindi byose namwe mubikurikirane yabuzeyimbaza mwibimbaza avuga yuko ngo uvuga yuko ngo izina rya bari ryo rimutunzi yatakuvuze ngo badashobora kubaho nawe agasubiza ati nange yatamvuze ntabwo ashobora gutera imbere aho asubije njewe none reka mbivuge muri iki kiganiro cyawe ntabwo ari yagiye n'urugendo TV ikaze cyane reka mbivuge uko muri aho ngaho ndazi uko mungana ni cano enye nje sinzongera kuvuga Fridaus kugira ngo nkunde mbe uyu munsi nibwo bwa nyuma wihaniye uyu munsi nibwo bwa mbere mvuze ngo Fridaus ariko namvuga yego kuvuga ngo umugore wawe ntabwo ari umugore wawe uyu munsi wihaniye kuvuga kuri Fridaus njewe ariko namvuga yego ni nayo mpamvu namanutse naramuka nawe ngaho yego Korode ni na cano muri kumwe yego zira nenye Fridaus na tavuga izina ryanjye yego ngo akunde curuza ari uburyo bwo gucuruza akabireka yego muzavuga ngo nimba ati byavugaga yarabesha n'ose ndimba aba yari bwo buryo akoresha kugira ngo abone icyo atungisha abana bawe hari cyo byabirwaye aba yari byo none se ubwo buryo yego urumva bukwiriye ubwo buryo burakwiriye ku buryo waba umushyigikiramo ngiye ku ruhande rwanjye ntabwo nari umushyigikiramo ariko niba we ari bwo buryo yahisemo nyine ndakubaza korode arabajije ngo abana ngo ejo nibakomeza kumva ibi bintu bagakura hari n'umunyamakuru nigeze kumva avuga ati ibi bintu bya Ndimbati na Fridaus birarambiranye ni Franka ni uburyo bwo kugira ngo bacuruze birambabaza cyane kuko ngiye ntashaka gucuruza muri buriya buryo twakagombye gucuruza twasohokanye abana bacu nabyo byacuruza ariko nta kindi tugamije twakagombye gucuruza twagiye gufasha abana bigana n'abacu kuko ubwo bushobozi ndabufite ariko Ndimba twacuruza twakagombye gucuruza twagiye kubagurira imyenda n'urugero mbahaye ariko se kuki twanyura mu nzira zo gucuruza tukanyura mu nzira zo gucuruza tubeshya abanyarwanda Ndimba arakaba Fridaus yavuze katangaje abantu benshi yavuze ngo impuhwe z'umwana ngo waramubwiye ngo impuhwe z'umwana zituruka mu maguru ya nyina ibyo ngibyo Fridaus reka two kumwita Fridaus n'undi muntu Fridaus n'undi muntu umwe mutabasha gusobanukirwa reka tubwireho Fridaus ni umuntu ushobora kuryama sinzi niba abitekereza aryamye cyangwa yicaye mu gitondo akazana inkuru akazana ikintu nge ndakurahiye kandi nakurahiye sibyo nakurahiye ndongera ndana mwumve ikintu narahiye niba hari umuntu wakirahira akakirahira uko nganuko navuze ngo kuba natekereza kongera kuryamana na Fridaus kuva nava muri gereza mbonye ndebye uko operasiyo yose yagenze
niko gusubira kwibere ry'uwakonyeje. Urashaka kuvuga se kugitsina ko nta gitsina gira ko atari umugabo ngo uvuge ngo nta ngo n'umugabo nkawe ko nta cyaha wabukoze ari papa wabana. Icyagira ntabwo kikiri cyanjye. Ariko ngo wowe ngo umeze neza ngo nawe ameze neza ngo mwagira kuri mwakigenza da. Ibyo ngibyo nibyo mwe mutekereza nabandi. Yego. Bameze nkawe njyewe nongere mbivuge. Hariho abantu binjije. Umuntu abwira ntibumve. Sibyo? Niba ndahiye ntarahira. Ntago ndi kurahira kuko ntago ndi kurahira kugira ngo nkunde numvikanishe ukuri kwanjye. Ndi kurahira ibiri mu mutima wanjye. Ndi kurahira ibyo numvikanye n'umuryango wanjye. Icyo cyaha nubwo cyabaho ntabwo cyaba kuri Firidausi. Ndabizi neza ufungurwa washimiye madamu wawe uramubwira uti madamu wanjye naraguhemukiye naguciye inyuma ariko mbabarira sinzongera kwiga ndize kandi ndagushimira uburyo wabyitwayemo wambaye hafi nari nzi yuko numara kubona ibi bintu ukabyumva utazamba hafi ariko ndagushimira uburyo wagiye unkurikirana muri gereza muri ribu hose ndagushimira madamu waramushimiye uyu munsi wa none yabona ibi biganiro bya Firidausi na Ndimbati abifata ati biramubabaza nk'uko byababaza undi wese. Yego. Umugani ni wa wundi aravuga atakiziritse ku mugoro kasiga kawuci. Kasiga kawuci. Bwana Ndimbati umunyarwanda yaravuze ngo umugabo si ukwambara ipantaro ahubwo umugabo ni ibikorwa. Tukubajije bimwe mu bikorwa by'abana bawe utubwiye uburyo ubateganyiriza kandi ni byiza mu by'ukuri hari n'ibyo utubwiye Firidausi yavuze muhurijeho ko ngo wari wemeye kujya wishyura amashuri y'abana. Sinzi n'ibindi nawe wabyemeye uyu munsi wa none nta gikorwa wakora ngo cy'agatenga Firidausi umwemeze. Firidausi umwemeze avuga ati umugabo yahashye. Firidausi yanyise imbwa. Yego. Sibyo? Anyita imbwa. Yego. Buriya unarebye ukareba ugatekereza Claude ukunzi nabo muri kumwe n'abandi bose. Ntabwo ndimbwa. Yego. Icyo nakorera Firidausi cyose yaramaze kuvuga ririya jambo atarajya imbere y'abanyarwanda ngo avuga ati ibi bintu ntibikwiriye. Nise papa w'abana imbwa ntabwo ari imbwa. Ntabwo rero imbwa ntakigira. Imbwa rero afite izabasha kuriha amashuri y'abana. Izabavuza. Hanyuma izanabateganyiriza mu gihe bo bazaba bagize igihe cyo kwa ngo uburenganzira bwacu. Yego. Niba ari miliyoni eshanu buri wese afite n'abana babiri. Niba ari miliyoni ijana izo zizaba ari izabo. Yego. Bazazikoresha icyo bashaka. Icyo bashaka. Bazazijyana aho bashaka. Yego. Kandi zabigaragariza abantu. Abantu. Bwana Ndimbati reka tugushimire kandi tusabe Imana ikemure ikibazo hagati yawe na Firidausi. Rwose uragira uti musabye imbabazi sinzongera kuvuga izina rye ariko navuga azaba yampamagaye. Siko utubwiye? Ndakubwiye ngo nampamagara nzitaba. Yagiye ampamagara igihe kirekire. Igihe cyose imyaka ishize igiye kuba ine. Yego. Sinitabe. Yego. Ubu rero noneho amatwi yarafungutse. Nampamagara nzitaba. Aha. Turagushimiye Bwana Ndimbati ugira umugoroba mwiza n'ijoro ryiza muri rusange urota Imana kandi uwiteka guhire mu buryo bwose. Murakoze cyane. Murakoze cyane nawe nakagaruka bambi. Wabyumvise Kwizera? Yarababaye cyane ati yanyise imbwa kandi ntari imbwa. Aryamanye mu kiganiro cyatambutse sinabivuze. Ntabwo umugore akwiye kwita umugabo bashakanye ngo ni babyaranye ngo ni imbwa. Niyo mutamwana nabyaranye ariko mwarahuje umubiri mukambarirana ubusa kirazira kwita umuntu ngo ni imbwa cyangwa ngo ni iki
ngufata umugore umwitiki nawe ngagufata kwitimbwa Frida wusi ukwiye gusaba abantu imbabazi isi yose ukayisaba imbabazi mbo Frida wusi nafite ibyamubabaje buriya Frida wusi nafite ibyamubabaje byatumye abivuga ariko ntabwo ari kuvuga ngo wambwawe abana babyawe nimbwe izunguzo murizo ntabwo ari cyo so rero tuve kuri ndimbati icyo twavuga cyo ndimbati avuze ko abana babazirikana kandi ko bafite ku mutima ko abateganyiriza ko yiteguye ko nubwo yamwisimbwa nyina w'abana yamwisimbwa ko imbwa izishyura amashuri izabavuza izakora ibishoboka ibateganyirije ku imbwa rero itashobora ibyo bityo ko abikora nk'umuntu w'umugabo wabyaye abana rero ndumva Frida Wusi iryo jambo bararivuze shakisha icyatuma rwose ubwira isi yose ati nimumbabarire nawe ndimbati mbabarira papa w'abana kubera yuko umugabo ni umugabo papa w'abana ni papa w'abana na mama w'abana ni mama w'abana ndimbati akubahe nawe umwubahe numva aricyo kintu ngewe navuga nk'umubyeyi nanjye ndumubyeyi narabyaye ariko ntibyari bikwiriye iryo zina ntibikore ko mukomeza kuba gutyo abana muterana amagambo muterana amagambo muterana amagambo kubera ko abo mubabaza n'abana mwabyaye so twibuka rero inkuru ya Boazi niyo twari turiho ndimati abaraduhamage ko twese rero dusengere Boazi Boazi imana imufungure buriya Boazi afite byinshi nagerageje kujya ngo ndebe ko namubona ariko mbona atinze mu bushinjacyaha nashaka kuganira nawe kugira ngo ugere kuko uyu munsi ntabwo nandi kumwe na Zekeri ubushe Zekeri yambereye intaza atuma ntabasha kumubona uyu munsi rero ntanaza narindi kumwe nayo yego mbere yuko dukomeza ikiganiro ngo urange Zekeri nango mu muryango w'imbere ntabwo yemerewe gukandagira ku rugo kwa mu rugo kwa Boazi oya ntabwo byemerewe nubwo ngo yasabye imbabazi ariko ngo imbere ya Paris ntabwo bishoboka ngo kandi ngo bari bakubitanye n'icyo cyatumye ngo kwima ikiganiro urumva nyine oya Zekeri yaje mu nyuma Zekeri yaje nyuma Zekeri yaje bavuga ko ngo Zekeri ngo Beriza bavuga ko ngo Zekeri nta mugabo murimo oya none se atari umugabo niki none se amwita ngo nta mugabo murimo hari ubwo ari umugore wa Zekeri none akamenya ko Zekeri atari umugabo uwabereye umugabo azi ko ari umugabo urabyumva neza uwabereye umugabo azi ko ari umugabo ariko kandi twavuga tuti amagambo nk'ayo ntabwo akwiriye Berize rwose akwiye kuba umuntu akwiye kuba umudamu ushimwa n'abantu bose ntabwo akwiye kuba umudamu uhagarara hejuru y'abantu ngo abatuke abakoze isoni urukoza soni amagambo urukoza soni ntabwo akwiriye nta nubwo anabereye rero tuvuge tuti abantu dukomeje kubaha epizode ubu rero turaza kubagezaho epizode ya Frida Wusi twicanye mu kiganiro kugira ngo twumve ese ibyo ndimbati yatubwiye Frida Wusi we abifata ate tubashimire mwese rero abakurikiranye ikaze TV Rwanda kora subscribe like na comment hanyuma dukomeze mu biganiro ujye kuri za mukubigenza utyo ku rugendo ubigenze gutyo kiranuka ubigenze gutyo turabashimiye mwese tubabwire ko ibiganiro byacu ari akagaruka kandi mu gitondo saa 12 cyangwa saa kugera saa 2 saa 7 cyangwa saa 8 saa 12 cyangwa saa 1 aho se tubabwire ngo notification z'ibiganiro mamuzibona umunsi ku wundi kandi tubabwire ndabona Prince ashobora kuba yabaye umustari nawe usibye ko bitamubera so tubashimire rero kuri kamera ari Prince na kwizera ariko yabaye umunyamakuru aba n'umukameramani hanyuma Zamuka TV yabaye umunyamakuru abo n'umukameramani Zekeri we yabaye umukameramani muri iki kiganiro ntabwo yabajije tubashimiye mwese rero ko mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi kandi twifuza kujya tubagezaho amakuru yizewe acukumbuye atarayo twabwiwe n'abandi ngo tubyumve gutyo gusa murumva ko twavugishe Frida Wusi tuvugishe na ndimbati rero ibyo nibyo twifuza ko tuzatubaha ibintu banyira ubwite bivugiye n'amajwi yabo n'amaso yabo isura zabo tutabonye isura tukabona amajwi yabo bemera ibyo nibyo byitwa inkuru icukumbuye ndagushimiye Hori ndagushimiye Press ndagushimiye Kwizera Imana ibahe umugisha mwese nakagaruka cawu